bimeze turirukanse tugiye mu gihugu cya Israeli none imyigaragambyo yasubiyemo karundura iyingiye nari nababwiye ko mu bushize mu kwezi kwa gatatu gusa naho kugiye gutangira yari yabaye nkihagaze ariko noneho uyu munsi turimo turavugana imyigaragambyo yongeye yubuye hano muri Israel bari bamaze kumenya yuko Benjamin Netanyahu yabaciye muri humye ahubwo arimo arakora ibishoboka byose kugira ngo iri tegeko risohoke vuba na bwangu yarindi ryo kugerageza guhindura amategeko ya Supreme Court ibindi by'abantu bakimara kubimenya bahise barya karungu n'uwaryaga ibiryo Ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tubane mu makuru atari ivumbi niba mwamaze kuzifata mukaba mwiteguye ko tujyana mu makuru Imana Imana ibampera umugisha kandi ntimugire ikibazo hano mba mwahageze umushyashya ukigera kuri paparazzi ukigera kuri paparazzi ari ubwa mbere ngaho dukandire subscribe hanyuma unadufashe gusharinga ayo makuru agere no ku bandi bataramu bataragera kuri paparazzi ariko bakaba bifuza kumenya aho bazajya bumvira amakuru aho ni fresh umusangwa sharinga kuri social media zawe zose aho zibarizwa noneho ubundi twatwike gira courage tugende mu makuru sinshaka gutinda andika Prince 250 karindwi iminani ibiri 2022 68 56 iyo nomero ni y'umuganga gakondo ushobora kuba hari ikibazo waba ufite barakwibye ntabwo utunga amafaranga ngo uyatindane barakwishyura ukayoberwa hagiye izo ni nyatsi za karande mpora mbabwira muba mufite babandi mugenda munuka ibikara mwahura n'abakobwa rimwe rimwe bakana babenga bitewe nuko ubunuka igikara ibyo biravurwa bigakira namwe munukisha inkweto mwese ubwo burwayi bwose buravurwa bugakira mugerageze mu contact iyo nomero mbahaye noneho ubundi mu mwandikire mu muhamagare noneho umubwire ikibazo ufite n'umugore wabuze urubyaro cyangwa babandi bahora mu mihango buri munsi muhamagare noneho ubundi aragukorera umuti ubashe kujya ugenda wemye ngayo nguko rero ngira ngo murabyumvise ukuntu bimeze turirukanse tugiye mu gihugu cya Israeli noneho imyigaragambyo yasubiyemo karundura iyingiye nari nababwiye ko mu bushize mu kwezi kwa gatatu gusa naho kugiye gutangira yari yabaye nkihagaze ariko noneho uyu munsi turimo turavugana imyigaragambyo yongeye yubuye hano muri Israel bari bamaze kumenya yuko Benjamin Netanyahu yabaciye muri humye ahubwo arimo arakora ibishoboka byose kugira ngo iri tegeko risohoke vuba na bwangu yarindi ryo kugerageza guhindura amategeko ya Supreme Court ibindi by'abantu bakimara kubimenya bahise barya karungu n'uwaryaga ibiryo cyangwa n'uwari wagiye ku kazi n'abari abakanishi mu magaraje imodoka bahise bazisigaho bakimara kumenya yuko Netanyahu arimo arakora gahunda yo kugira ngo noneho ibintu byemeze byose Supreme Court amategeko yayo yose ajye mu ntoki za Benjamin Netanyahu n'abafatanyije kuyobora kino gihugu cya Israel Benjamin Netanyahu biteganyijwe ko uyu munsi hari ijambo agomba kuvuga ndetse rishimangira ibingibi niyo mpamvu abantu bahise bifata umwanya barirukanka bose n'abari bari mu kazi n'abari bagiye gusenga bose bahise bavayo za Bibiliya bisrora imihanda bavuga ko byaze bikunze batagomba kwemerera Benjamin Netanyahu gukora ku mategeko ya Supreme Court cyangwa se n'ayandi ndetse Benjamin Netanyahu bivugwa ko hari n'ayandi mategeko yumva ashaka ko ahinduka bitewe n'ububasha afite ndetse ibingibi ngo nubwo abirimo bwose yamaze kubona ingingo imurengera imuha uburenganzira kwa perezida bwo kuba ashobora gukora ikintu cyose gifitiye inyungu abaturage benshi
ndetse wahagarara avuga yuko ibari gukora ko bifitiye inyungu abaturage, ariko igitangaje abaturage avuga bifitiye inyungu nibo bari mu mihanda kandi barimo bigaragambya bavuga yuko ibyo ngibyo batanashaka no kubyumva mu matwi yabo ngo birabasharirira. Gusa Benjamin Netanyahu ibi byose yabyimye amatwi, ntabwo akeneye kubumva, nta n'umuntu wese uwo ari we wese akeneye kumva arimo arashaka kumuhinyuza ku cyemezo cye yamaze gufata. Benshi bakomeje bavuga yuko Benjamin Netanyahu ibintu bye ari iby'igitugu, nta kintu na kimwe abashaka gukora mu bwumvikane ngo ibyo byose ni igitugu, nta muntu ushobora kumuvugiramo ngo apfe kubyemera. Inzego z'umutekano cyane cyane zagiye zivayo bwa bundi zigasa n'izishyigikira abaturage, kugeza ubu ngubu nazo zaracecetse ziranuma, ntabwo zishaka kwivanga muri ibi ngibi bya Benjamin Netanyahu. Bose bariye karungu baraceceka pe, nta muntu ukiri gufasha abaturage, nta n'uri no kuvuga ati yenda Benjamin Netanyahu ibyo agiye gukora ntibyemewe. Bose baracecetse wagira ngo yabahaye karyo kumve. Ngayo nguko rero kugeza ubu imyigaragambyo cyane yari ikaze ibonetse hano muri Tel Aviv, niyibonetse ndetse no mu majyepfo ya Jerusalem, naho yari ihari no mu wundi mujyi witwa Latvia. Iyo yose hari hari imyigaragambyo n'ubu ngubu turi kuvugana, bavugaga ko byanze bikunze baza gukomeza kwigaragambya mpaka ku munota wa nyuma, ntabwo bigeze babasha kumva. Byari nkubwije ukuri ko harimo abantu bahiriwe batigeze babasha no kurya bitewe n'uko bari bamaze kumenya yuko Benjamin Netanyahu arimo arabakina imitwe ashaka kugira ngo ahindagure ibi bintu. Biteganyijwe ko byose aza kubivuga mu nama igiye kurema ndetse y'abaminisitiri n'abandi bayobozi basanzwe bategekana na Benjamin Netanyahu. Gusa Benjamin Netanyahu we ibyo nta kintu bimubwiye, we yakomeje gahunda ye yo gushaka kugira ngo ahindurire itegeko rya Supreme Court, nta n'ubwo ari ryo gusa hari n'ayandi. Byose araza kubivuga arabivuga mu kanya kari buze amaze kugeza ijambo ku bategetsi bagiye kuba bari kumwe nawe aho bagiye kuba bateraniye, noneho ubundi ngo babashe babiganireho neza ababwire impamvu yabyo neza, kandi ngo arabizi neza yuko byose ibingibi bidafitiye Benjamin Netanyahu inyungu, ahubwo bifitiye inyungu abategetsi bose n'abandi bayobozi bose bazagenda baza muri guverinoma. Gusa iki gitekerezo kiracyakomeye cyane kuko nicyo abantu bageraho bakagihagararaho ndetse bakanerekana rwose ko batagishyigikiye habe na gato, kabone Benjamin Netanyahu yica amatwi agashaka kwikorera ibyo yishakiye, ariko bahamya ijana ku ijana ko byanze bikunze nta hantu bihuriye ndetse n'ibyo ashaka gukora ko ashaka kubikora ku bwe nta burenganzira yigeze abihebwa habe na gato. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumve impumeko ziri mu gihugu cya Israel ukuntu bimeze. Uwiteka nakomeza kumpera umugisha, ntuve kuri paparazzi uhagume dukomeze tubane muri aya makuru atariho ivumbi, dukomeza kugenda tubagezaho. Wibuke ukontakti iyo nomero naguhaye, noneho ubundi ubashe uvugane nawe n'uwo muganga gakondo, jyewe nzi neza ko aza kuguha umuti ndetse akakuvura, upfa kuba ufite kwihangana. Ikindi cya kabiri ukubahiriza amabwiriza y'ibyo yakubwiye gukora, ndabizi neza gukira kuba ugomba gukira. Reka dusubire mu kanya Uwiteka akomeze aguhezagire.